igicamunsi gire kuri wahisemo gukurikira televiziyo Rwanda turagusoje kandi tunaguhaye ikaze ku makuru twaguteguriye na makuru cyo kugezweho nange ngabire eje dibibio mfatanije na mugenzi wanjye Irizabe Mbuto Fidel tuyahere makuru avugwa muri siporo u Rwanda binyuze muri gahunda ya Visit Rwanda basinyanye amasezerano y'imikoranire n'ikipe ya FC Bayern Munich yo mu Budage muri amasezerano iyi kipe izashinga ishuri ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ndetse muri stade yayo ya Allianz Arena hanyuzwe ubutumwa bukangurira abantu gusura u Rwanda n'amasezerano y'imyaka igera kuri 5 azageza mu mwaka wa 2028 kubindi bikubiye muri aya masezerano ministre wa sport Mimoza Munyangaju Aurore yaganiriye na RBA twabanza kwanza kwishimira ko Rwanda rwongeye gusinya na amasezerano n'indi kipe usibye andi masezerano n'ubundi bufatanye twa dusanganywe n'andi makipe ubunono Rwanda rukaba rwasinyanye amasezerano na FC Bayern ama ibikubiye muri ayo masezerano nabivuga nko mu bice bibiri bitandukanye harimo igice cya Visit Rwanda kijyanye no guteza imbere ubukerarugendo bw'u Rwanda ariko noneho ikindi gice gikomeye by'umwihariko mu rwego rwa siporo guteza imbere umupira w'amaguru w'u Rwanda hibandwa ku bintu bitandukanye mu kuzamura impano z'abato kuzamura impano z'abato harimo ibintu byinshi bikubiyemo kugira ngo nabyo bizashoboke muri aya masezerano harimo icya mbere navuga gutegura ingando zo gutoranya cyangwa se no gutoza abafite imyaka ikiri hasi cyangwa se ababa bafite impano cyane cyane ku bakinnyi gushaka guhitamo abakinnyi bagera kuri 20 bazagenerwa umutoza kandi umutoza uvuye muri Bayer ikindi bakazanatozwa n'abatoza babo bavuye muri Bayer nuko nari mbivuze ariko noneho binyuze mu masomo imyitozo bitandukanye bizaba bitegurwa n'uruhande rwa Bayer ikindi navugamo cy'ingenzi kirimo harimo noneho gutegura abatoza ko nago wakwigisha abana cyangwa se ugahitamo impano ariko noneho tutakoze gahunda yo gutegura abatoza muri aya masezerano harimo na gahunda yo gutegura abatoza bikaba harimo ibice bibiri harimo gutanga amasomo imbona nkubone ubwo tuzajya tubona abakinnyi cyangwa se abahagarariye Bayern baza gutoza abanyarwanda abatoza bagera kuri 20 harimo noneho no gutoza abatoza hifashishijwe yakure aribwo nabwo bizajya bifasha abatoza bacu benshi bo mu Rwanda kugira ngo nabo babone ubwo bufasha cyangwa se babone ayo masomo ikindi navuga gikubiyemo ni irushanwa ry'igikombe rya FC Bayern Youth Cup nayo izajya buri mwaka aho ikipe itoranywa y'u Rwanda bazajya batoranya nabo bakagira uruhare mu gukina iyo mikino ariko noneho u Rwanda rukaba umufatanyabikorwa wihariye wa FC Bayern aho noneho tuzaba dufite n'uburenganzira bwo gutegura icyiciro cyarwo kibanze mu Rwanda ibi bikazafasha cyane cyane abanyarwanda ku kwiga cyangwa se kugira ngo bazamure n'ubushobozi bwabo ikindi kirimo harimo ihererekanya bushobozi bw'abatoza abatoza aho tuzajya tubona abatoza bacu bahisemo bahaguruka mu Rwanda bakajya muri FC Bayern bakajya kwiga bakagira uruhare nabo mu kuba bagira uruhare aho abana batorezwa muri Academia ya FC Bayern none tukagira n'abatoza ba FC Bayern bazaza mu Rwanda bakajya baza gufasha gutoza no kuba bakwigisha abenshi b'abatoza mu Rwanda ikindi noneho cy'ingenzi kirimo nuko hazabaho academy ariyo wenda twakwita irerero rya FC Bayern iyo academy ikazashingwa mu Rwanda ikazaba ifite abatoza babiri baturutse muri FC Bayern twumvaga ari by'ingenzi cyane kugira ngo bashobore kuba baza mu Rwanda tukaba twashinga academy noneho abana bagatoranywa bakaba bajya muri iyo
academy iyo izabamo abana bagera kuri 30 bazaba bafite impano ikindi bakazaturanywa noneho mu gihugu hose bakazashyirwa hamwe muri iyo FC Bayern Academy izaba iri mu Rwanda bakazatozwa n'abatoza babiri bafite ubunararibonye muri FC Bayern kubgacu turumva ko ni byishimo ni byiza n'amasezerano ku rwego rwa sport tuzungukiramo byinshi cyane cyane mu bana mu batoza muri rwego rwa sport by'umwihari reka dukomereza amakuru avugwa mu buvuzi abaganga batangiye guhugurwa ku buryo butamenyerewe bwo gusuzuma indwara y'igituntu ifata no mu zindi ngingo zinyuranye atari mu bihaha nk'uko byari bisanzwe bimenyerewe kuko ngo icyo nacyo gihitana ubuzima bw'ukirwaye igihe kitagaragaye hakiri kare Bosco Kwizera ndetse na Joseph Mushimire baratubwira byinshi kuri iyi nkuru Hari bamwe mu rwayi bagiye basuzuma indwara y'igituntu bagabwa igisubizo cyuko nta gituntu barwaye nyamara kikaza kugaragara ifashwe uburyo budasanzwe bwo guca mu cyuma cya echography ni mu rwego rwo gutahura iyo ndwara busanzwe bimenyerewe ko ifata mu bihaha nyamara ikaba inafata no mu zindi ngingo z'umubiri nk'umwijima impyiko amara rwagashya n'ahandi azagenza kwa muganga bakambwira ngo ntange ikizamini kigikorwa nka gitanga ariko ntihaboneka uburwayi biza kuza kugeraho bancisha mu cyuma bancishije mu cyuma urwaye buraboneka banangeza imiti igice kimwe natangiye kuba paralize nkumva nayimwe kumwuka ntuzamuke neza kugera ubwo naje no kumara igenda ijwi riragenda ndasarara nkumeka insigane nzira ya no muganga ankoresha ibizami ajya kunyuza mu cyuma ahita mbwira umunsi nzagaruka kurebaho igisubizo nibwo yambwiraga ati urwaye igituntu ahita ntangiza imiti mu Rwanda buri mwaka hagaragara abarwayi b'igituntu basaga 5,000 muri bo abasaga 400 kirabahitana Dr. Abetire Mukasano ukorera mu bitaro bikuru bya Ruhengeri na Dr. Jean de Dieu Byamungu ukorera mu bitaro bya Munini mu karere ka Nyaruguru bavuga ko iyi mashini ya echography izabafasha gutahura igituntu busanzwe batajyaga babona rero ibyo bituma nyine duhita dukoresha iyo mashini ya echography kugira ngo turebe nimba hari utundi tuntu dushobora kubona mu nda nka turiya tugangira iyo nimba mushobora kubyumva uduturugunyu hari utuba dushobora kuza mu nda hari igihe usanga umurwayi afite amazi mu nda udakoresheje icyuma ngo ubibone nyine izo za echography ntago twabimenyaga ariko igihe dufite umurwayi dukeka igituntu bigiye kujya bitworohera kandi mu minsi ya mbere byagoranaga yatufasha kubona munda inyama zo munda ushobora no kubona umutima harukuntu ikoresha ukabona uko umutima uri gukora ushobora no kubona niba hari amazi yagiye ahantu watasanzwe ku mutima byatufasha kumenya uyu muntu n'ibi bimenyetso afite n'ibindi kubona hano amahirwe yo kuba ari gitunu ari hejuru cyane ushobora no kumutangiriza imiti ukabona akakira Hirya no hino mu gihugu abaganga batangiye guhugurwa ku buryo bwo gusuzuma igituntu gifata mu zindi ngingo z'umubiri umuganga mu ishami ryo kurwanya indwara y'igituntu n'izindi ndwara z'ubuhumekero mu kigo cy'ubuzima RBC Dr. Aline Munyanshongore avuga ko hari 10% by'igituntu gifata mu yindi myanya y'umubiri nyamara kigorana gusuzuma indwara y'igituntu tuziko ari indwara iterwa na turadukoko twa baside kuko ikaba ikunda gufata imyanya y'ubuhumekero ibihaha ugasanga rero hejuru ya 90 iba yafashe ibihaha ariko ntibikuraho yuko hari izindi ngingo zifatwa usanga rero kubera n'uburyo bwo gusuzuma icyo gituntu kiba cyafashe izindi ngingo bigorana bigatuma rero abarwayi ubwo burwayi buboneka butinze bikaba byabaviramo n'urupfu ngo rero impamvu RBC tuba twashyize imbaraga muri aya mahugurwa no kugira ngo twongere ubumenyi bw'abaganga kugira ngo nibuze babashe kumenya ngo buryo bundi babuhari bwo kubona icyo gituntu kiba cyafashe izindi ngingo abarwayi basuzumwe hakiri kare bavurwa hakiri kare twongere n'amahirwe yo kugira ngo babashe gukira ku rwego rw'isi muri 2021 abagera kuri 16,600,000 barwaye igituntu cyahitanye 1,600,000 muri uwo mwaka Bizera Bosco mu mujyi wa Kigali
tuve mu mujyi wa Kigali dukomereze mu karere ka Rubavu aho muri ako karere abahatuye batuye mu tugari twa Gatovu ndetse na Bahimba barasaba kwegerezwa amashanyarazi ngo kuko kuba nta muriro bafite hari amahirwe menshi babura bikadindiza iterambere ryabo ni inkuru ya umurerwa media afatanije na Jean-Marie Vianney Nshimiyimana abatuye utugari dutaka amashanyarazi bari mu murenge wa Nyundo Abaho bavuga ko igihe bategereje amashanyarazi ari kinini iterambere ryabo rikaba ryaradindiye. Tumaze igihe kirekire abayobozi bajyaga baratwizeza ko umuriro natwe tuzagufatira rimwe n'abandi. Ikibazo dufite ni uko ndamuriro dufite nkaba ndani poto natwe turi kugira ngo mutugeze iterambere ry'umuriro. Mugomba natwe kutuvuganira tukabona umuriro. Umudugudu wa Kanyana ndamuriro dufite. Turacyakoresha twibishishimuza. Akandi kagari ko muri uyu murenge kabangamiye no kutagira amashanyarazi ni Bahimba aha ngo bamaze umwaka amapota ashinze ariko ntibazi icyabuze ngo bayahabwe. Ukeneye umuriro uri kubona umukanishi. Imyigare niba narikanisha cyanasudira ngakantu nacyo nabona. Noneho ngo umusatsi naha kogoshwa njya kuyogoshesha ndanze bibiri. Tuye kuva mu kwa mbere yarari hano ya amazi igihe umwaka. Baba batuye Bahimba na Gatovu icyifuzo cyabo nuko baramutse babonye amashanyarazi bakwihangira imirimo bakiteza imbere twagura n'imashini tukabeta n'imbaga mudashaka n'ubyo tuboga yerekera mu Gatovu cyakajya amahoko mukamwe tukaruvuga izumuntu akayoshaka imashini agakora nako turifuza umuriro ngabandi kimwe guko hano ngahano hakujye muri kimamura mune yaranamapoto bari yabo batangiye gucanga ya mapoto umuntu hakurije hano imbere bo urubura muriro akomeje ugeze ikamugarura Abaturage babahimba na Gatovu impungenge zishire bashonje bahishiwe kubera ibiro by'umurenge wa Nyundo nyuma yo kwibasirwa n'ibiza by'imyuzure ya Sebeya aho byimuriwe ni hafi y'utwo tugari bivuze ku iterambere ryatwo naryo rizihuta dutekereza rero ko mu byukuri bagiye kubana n'ubuyobozi ibiro by'umurenge bikorera hariya no tugari twaho ntekereza ko n'ubuyobozi bw'akarere dufatanyije ni ikibazo gukemura byoroshye kuko mu byukuri iyo ukemura ikibazo kireba nawe kikugeraho ushobora kuba wabuze umuriro mu biro by'umurenge ntekereza ko bikorohera no gukemura ikibazo cy'umuturage mukorera mu gace kamwe mu midugudu itandatu y'akagari ka Gatovu itanu mu bice bimwe na bimwe byayo igirwamo n'amashanyarazi naho umudugudu wa Murambi wo nta nipoto muri utu tugari twombi hejuru yo kuba nta mashanyarazi nta mazi meza kandi dufite abadutuye bavoma ibinamba nabyo babona nyuma y'urugendo rurerure umurirwa media mu karere ka Rubavu Tukomereza amakuru avugwa mu buhinzi mu gihe bamwe mu baturage bavuga ko imikoreshereze y'ifumbire mvaruganda yaba ifitanye isano n'indwara zidakira zirimo kanseri n'izindi ngo bitewe n'ibihingwa bafungura umuyobozi wungirije mu kigo cy'igihugu cyita ku buhinzi n'ubworozi RAB Dr Florence Wamahoro ushinzwe iterambere ry'ubuhinzi anyumoza iyi myumvire ni mu kiganiro yagiranye na mugenzi wacu John Gakuba mvaruganda ntabwo ari ikibazo ifumbire mvaruganda ikoreshwa kugira ngo twongere umusaruro ahubwo hari ingano yagenwe y'iyo fumbire igomba gukoreshwa iyo ingano yagenwe y'ifumbire ikoreshwa yubahirijwe nta kibazo ishobora gutera ikindi wenda tuvuze tugarutse hano mu Rwanda uburyo ifumbire mvaruganda ikoreshwa iyo yinjiye mu gihugu yinjira iherekejwe n'ibyangombwa by'ubuziranenge bikurikije standard international izo standard ziherekeje iyo igeze mu gihugu ntabwo arizo tureba gusa ahubwo igeze mu gihugu irongera igapimwa mu ma laboratoire igapimwa igahabwa icyangombwa cy'ubuziranenge narika gikurikije n'ubundi ni nko kuverifya bya bindi byayiherekeje iyo imaze gupimwa rero ikemezwa ko yujuje ubuziranenge nibwo itangira gutangwa ikindi wenda dukora nka lab ni ukureba naho ibikwa kuko ishobora kwangirikira mu bubiko icyo gihe tureba no mu bubiko bwateganijwe ba bantu bacuruza inyongera musaruro abazinjiza mu gihugu aho bafite ama stock bafite nabo amabwiriza agenga stock y'imbuto no yifumbire ku mpungenge rero z'uko gukoresha inyongera musaruro byaba bifitanye isano na n'indwara ntabwo ari byo keretse gihe bizaba zakoreshejwe nabi kugeza ubu mu Rwanda turacyari no ku rwego ku rugero rutoya rwo gukoresha ifumbire mvaruganda ugereranyije n'ibindi bihugu nk'ibihugu byateye imbere nka Amerika usanga bageze kuri ku biro 140 kuri hektare
ubwo mu Rwanda ugereranyije muri ikigereranyo kiri kuri 60 ibiro 60 kuri hektare nta mpungenge rero navuga ko zaba zihari cyakoreshejwe ifumbire mva Rwanda isanga iri hasi kugyanje ni cyahinzwe mu butaka cyose mu fumbire karimano kugera mu Rwanda ntabwo turagera kuri urwo rwego rwo gutandukanya byahinzwe ku ifumbire mva Rwanda n'ibyahinzwe mu butaka busanzwe naturere ariko impamvu nta yindi nkuko nabivuze umusaruro uva habari mukeya ku muhinzi rero ubihinga akenera kugaruza cyagishoro yashyizemo niyo mpamvu igiciro kiba hejuru ni uburyo buri naturere akenshi biribwa n'abantu wenda bafite indwara n'iki ariko ntabwo ari ibintu twavuga mu gihugu ngo biteye impungenge mu Rwanda kuba dukoresha ifumbire mva Rwanda Katukomeze n'andi makuru w'abagore n'abakobwa bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto bahamya ko ako kazi katabangamira inshingano z'urugo kandi kagatuma barushaho gutera imbere ni mugihe rero umubare w'abagore n'abakobwa bakora uyu mwuga mu mujyi wa Kigali ngo ukomeje kugenda wiyongera inkuru yambaye twateguriwe n'uwitonze Providence Shadia yifatanyije na Safari Desire nyina w'umuntu Goretti ni umubyeyi w'abana batatu akora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto akazwi nk'umotari mbere kuva mu rugo ajya ku kazi akibyuka abanza kuzuza inshingano zitandukanye zo mu rugo akabona kujya gushaka ibitunga umuryango ndazinduka saa 12 n'igice akenshi abana batarabyuka ariko ngomba gusiga mbateguriye ibyo kunywa cyane ko nka gato kenshi nk'iyo mbyutse nk'uko nzindutse agiye kwita akabyuka ko nkasiga nyine nga ibyo kunywa gaburira karano nkajya mu kazi kuko ubu nsigaye nanikorera amasaha hagati ndataha saa sita nkaza kumenya neza uko abana bameze neza nyuma yo kurangiza ibyo byose Goretti kimwe na mugenzi we Karegeya Marie Louise berekeza ku muhanda ushaka amafaranga bombi bahuriza ku kuba barahisemo aka kazi bafite impamvu nageze muri secondaire ya mbere niho nagarukiye mbura ubushobozi bwo gukomeza so ndavuga ati rero ungiye bwo kwiga byanze reka ngerageze ndebe ikintu cyamfasha nkakora akazi ntagiye kuba indaya cyangwa kujya mu mihanda cyo cyatumye mba umumotari nabonaga muri make ndi umushomeri najyaga ngira utuntu nkora nyine ariko nkabona ntabwo tugenda umunsi umwe bikagenda undi bikanga nza gufata umwanzuro noneho wo gukora nikorera kuko akenshi najyaga nkorera abandi biraka najyaga nkora mu kazi najyaga nkora nyine muri kampani icuruza amamoto y'amashanyarazi nabwo nkakoramo ibiraka ntwara moto nyine n'ubundi abakozi nk'abakozi ba kampani yabo ariko nkabona nyine nta nyungu kuba abagore n'abakobwa bizerwa n'abagenzi ngo bishimisha abasaza babo bakora umwuga umwe moto mbere yari yo gutwarwa n'abahungu gusa ariko abana umukobwa araza akagira akazi keza agakora nta kibazo ubwo nabandi bakobwa nabo uko bagenda uko bigenda iminsi igendiza niko barimo barushaho kuyongera abakiriya babakunda cyane buri wese abafite ubushake bwo gutwarwa n'umukobwa kuri ubu aba bagore n'abakobwa bishimira intambwe bamaze gutera kandi ngo bizeye kurushaho gutera imbere ikimotari n'akazi nkunda kandi nabonye ko iyo ubashije gusevinga n'akazi keza kashaka kugukura ku rwego rumwe kakakugeza ku kandi nari mfite moto mverisa muri iyo myaka iyo moto narayiverishe ndayirangiza ubu ngubu iyi moto ntwara niyanjye urumva ko maze kugira inka eshatu ntibirangirira aho kandi kuko aba bagore n'abakobwa banafite inzozi z'ahazaza zibateza imbere ubwabo batibagiwe n'abandi numva nzashyira moto zanjye mu muhanda numva mfite iyimwe ariko mba numva ubushobozi uko buzagenda buboneka nzashyira moto zanjye imanda nkatanga akazi ku bakobwa intego mfite biramutse bigenze neza ndi gushakisha perime ku buryo nifuza gutwara ikamyo mu myaka iri imbere nkava kuri moto noneho nkajya ku modoka ano makamyo manini niyo nkunda nubwo abagore bari muri uyu mwuga wo gutwara abagenzi kuri moto bakomeje kwiyongera bifuza ko n'ubundi umubare wakomeza kuzamuka kugira ngo bakomeze kuzamurana mu iterambere uwitonze Providence Shadia I Kigali arakoze mugenzi wacu Shadia iyi nkuru ni nayo itugeje ku musozo w'amakuru yo muri iki gicamunsi indi gahunda y'amakuru ni ku mugoroba ku isaha y'isambiri mukomeze kunogerwa na gahunda zose televiziyo Rwanda yabateguriye